Kandi rero igiciro cyo kwinjira kibaye kigabanutse byakongera umubare w'abakiriya cyangwa umubare w'abaza kwitabira imurikagurisha, ubu binashobotse bikakurwaho burundu kugira ngo umuntu yinjire yisanzuye abashe. Nk'uko abantu benshi binjira ku gihumbi, urumva ni amafaranga menshi. Iri murikagurisha mpuzamahanga ribaye ku nshuro ya 27 aho ririmo kubera mu kibuga cy'urugaga rw'abikorera PSF i Gikondo, ryitabiriwe n'abanyamahanga basaga 700 bafite ibyo bamurika. Bisobanuye ko ibimurikwa bigomba kugurwa birahari, nk'uko bamwe mu baje kumurika ibikorwa byabo babitangaza. Urakoze cyane. Nitwa Kamerese Jean d'Amour, nkandi umuyobozi wa Kigali Dakarasa. Tumaze umwaka umwe tugiyeho, nibwo bwa mbere twitabire imurikagurisha ririmo kubera ahangaha. Murabona ko twagitabiye twazanye Made in Rwanda, ibikomoka ku mu Rwanda. Murabona ko dufite inkweto n'amashakoshi n'imikandara byinshi, n'abakiriya barimo kuza kugura. Oya, twebwe ibiciro murabona ko biri hasi. Twebwe icyo tugura nka Kigali Dakarasa, abakora ibikomoka ku mu Rwanda, imutukura hanze nicyo kibazo. Ariko leta ibirimo, tuzi ko biza gukemuka. Ariko inkweto ntabwo zihenze, murabona n'isandari ya 7 urayibona, y'ibihumbi 12 urayibona, ya 3 urayibona. Imyenda itandukanye twikorera hano mu Rwanda, amakanzu y'abamama, amakanzu y'abagore, amashati, imyenda y'abana, niyo twaje kumurika. Iyi myenda rero natwe twikorera, twabigiyemo uyu mushinga kugira ngo tugerageze kugabanurira Abanyarwanda igiciro imyenda ibagereho ihendutse cyane, bitewe n'uko iturutse hanze irahenda, bigatuma buri muturage cyangwa buri muturarwanda atabasha kugera ku mwenda ku byo yifuza. Twongera agaciro igihingwa cyacu cy'urutoki, tukakibyazamo wine yitwa Juliana. Iri murikagurisha rero nanjye ni ubwa mbere mbyitabiriye. Mbere na mbere ndashimira Minicom na PSF babashije kureba ba rwiyemezamirimo batoya bakagira icyo badufasha, twabanza tugashobora kwitabira imurikagurisha. Uko ndibona rero, abakiriya baraza nubwo atari benshi, ariko dufite icyizere cy'uko icya mbere ni ukumenyekana, tukamenyekanisha ibicuruzwa byacu. Twizeye ko bazaza bakanaduhahira. Twebwe twaje kumurika macadamia. Macadamia ni igihingwa cyiza kandi kigira ingirakamaro ku buzima bw'umuntu. So tuba dufite ubwoko butandukanye. Dufite macadamia turazihinga, dufite inganda tukaza tugakora, dufite uruganda rukora izi ngizi tumureba aha ngaha, ntago ziba zirostinze, ariko tukagira n'izirostinze. Rero zikaba ingirakamaro ku mubiri kuko zigabanya hypertension, ni nk'umuti muri make. Ntabwo abantu benshi bitabira Made in Rwanda, situzi impamvu ntabwo bayitabira, kuko biba bihenze. Biba bihenze cyane bya Made in Rwanda kubera dukoresha intoki. Bibaza nk'iki kintu niba ngikoresha intoki nkagikora icyumweru cyose, nkaba nkigurisha 10,000 nagikoze icyumweru, ntabwo wabona igihembo wabemba. Niyo mpamvu uba wumva bihenze. Urabona nk'iki gicuma, kiriya gicuma nkigura ibyumweru 2, nkakigurisha 20,000. Si 20,000 mu byumweru birumva byahemba umunyabukorikori. Kugeza kuri ubu icyo babona nk'umusaraba w'ingutu batengatiye ngo ni ibiciro byashyizweho na PSF, aho kwinjira buri muntu agomba kwishyura amafaranga inote y'igihumbi, ngo mu gihe bishyuzwaga amafaranga 500 bikaba ari zimwe mu mbogamizi abaje kumurika bavuga ko bituma batabona ababagurira. Icyifuzo cyabo se icyaba ari ikihe? Igiciro cyo kwinjira kibaye kigabanutse byakongera umubare w'abakiriya cyangwa umubare w'abaza kwitabira imurikagurisha, ubu binashobotse bikakurwaho burundu kugira ngo umuntu yinjire yisanzuye, abashe gushaka icya kubona icyo ashaka, abashe kubona icyo yaje gushaka cyangwa icyo yaje kugura ku giciro giciriritse. Byaba ari byiza cyane. Twebwe cyatuma kubabona, ariko abandi barimo gutaka ko batema kubabona kubera ibyo byose ibiciro byo kwinjira byagiyeho hejuru. Inama twabagira ni uko basubiza ibiciro byahoze mbere kugira ngo Abanyarwanda bose babashe kwitabira, kuko Abanyarwanda bakunda expo cyane, baje kureba ibirimo kuhabera. Ariko ubu ngubu urabona ko ubwitabire buracyari hasi. Nk'uko abantu benshi binjirira ku gihumbi, urumva ni amafaranga menshi. Ariko baramutse bashubijeho amafaranga ya mbere 500 mbere yari ariho, twabasha kugira clientele ndetse n'abantu bakabasha kwitabira expo nk'uko byari bisanzwe. Bavuga ko iki kibazo bagerageje kukigaragariza urugaga rw'abikorera PSF ngo babe baca inkoni izamba, urujya n'uruza rwe rwabasha kwiyongera mu baza muri iri murikagurisha,
ariko ngo ntacyo bari basubizwa bisobanuye ko amaso yaheze mu kirere. Dore ko tukirimo kugerageza gushaka urugaga rw'abikorera PSF kugira ngo twumve uruhande rwabo nimba aya mafaranga basaba ko yagabanywa byazashyirwa mu bikorwa, ubwo baragira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chataha BTM TV muri Experimo kubera mu karere ka Kicukiro. Ndi Ndahiro Valensi Papa. Ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango by'umwihariko abatuye mu murenge wa Kinihira Kabagari by'Imana. Aba baturage bakoresha umuhanda ahazwi cyane nka Gafunzo, nyamara umuhanda bakoresha usanga warangiritse cyane. Uyu muhanda ukaba ufite n'ikiraro cyangiritse ku buryo bukomeye, ariko ngo barategereza na n'ubu ngo baraheba. Uvu kwacaho kwebisa ibiriho ewan abaturage bakora umuganda, urabona nk'ubakoze umuganda, ariko ejo tutatwavuyeho. Tudusaba rero ubundi ubuyobozi bucanze budufasha barishaka kuno rikorwa, kuko rwose ibinyabiziga bigufi yabyo turagoka kuvuga ngo iyi ni imigati ntwaye, ntabwo ari ibintu biremereye, ariko niyo uri wenyine nawe ubona kuriraho kwita imbona ni hatari nabo nyirishya. Rero turasaba ko bibaye byiza badufasha bakadukorera rimwe temeka imodoka mishya atandukanye, bo haba amajanse, haba East Africa, haba na Star, bo ndetse na bisi zine za Ritiko ndende zirahaca ziva Kigali zigiye mu Birambo zerekeza nyine za Karongi, bivuze ngo ni umuhanda rusange. Ariko twibaza impamvu udakorwa bikaducanga, kuko ukuvuga ngo nawe urebye urabona ni itumi riteye impungenge. Ibi bimodoka by'ibifuso bitwara imisenyi bikaza birabishwanyaguza, noneho bitabaza ibi biti by'ingiga biriho. Twagera imodoka ziragera zimwe zigaheramwo, ugasanga abantu bararwana nazo baziterura bazikuramo. Ukabwira akarere ati rwose mwatukoreye ubuvugizi igitemere gakora, bakaza bahagera bagashyiraho utuntu tw'amafuti bakigendera. Muri aba baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo ntako batagize babimenyesha inzego z'ubuyobozi, by'umwihariko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo bafashe kubasanira iri teme. Ariko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango iki kibazo ngo barakizi, ndetse ngo bagiye bizeza aba baturage yuko bazabafasha, nyuma ariko ngo barategereje amaso ahera mu kirere. Twese turarushaka ko barikora neza. Urumva imodoka ntizihagira zigahagarara, amamoto akajya agahagarara, nta mugenzi wanyuraho bamukuraho bakagenda bakamushyiraho hari ahakurya. Urabona ko iteme ryangiritse, impanuka zahabaga, ariko ubu none bararikoze hariho udusinde. Ariko noneho ubwo impanuka zahaberaga ni ukuvuga ngo kereka babandi b'ibyihebe bagira ngo birukanke bagende, ariko abandi bagenda neza babakuraho. Bigeze bose bakaba badukorera iteme kuko riratubangamira. Iteme niryo ryatumaga duhaha tugahahirana n'ibindi mirenge, bahahirana n'andi masoko yo hirya no hino. None ubu ngubu imodoka nyinshi zisigaye zanga kuhanyura zikajya kwinyura za Nyanza zigahinguka za Gitwe zikigendera. Nubwo nk'izazaga kuduhahira zizanye nk'ibintu muri Gafunzo batereka reka imihanda yanyu yabaye mibi, noneho uyu mugezi nawo waba wuzuye bitewe n'uko ureba n'iteme ritameze neza, naho umugezi ukaza ukuzura ukarengaho hakuzura bikagera n'ahaya mu muhanda. Aba baturage bavuga ko uretse kubaka iki kiraro nk'iyi mvura inaguye mu gihe cy'imvura, akenshi na kenshi ngo usanga nta muturage ubasha kwiyambutsa, ahubwo bashaka abasore ngo maze bakaba amafaranga kugira ngo babambutse iki kiraro, kuko ngo ari n'igihe kigeze kugera maze ngo hagwamo abantu bahaburira n'ubuzima. Imvura yaguye hano, iyi mvura yaguye igihe imvura igwa, ni ukuvuga ngo iyo tugeze aha bahangana ntidushobora kwambuka, abantu bashobora kwambuka amazi aba hejuru y'ibiti, dutanga amafaranga abasore bafite imbaraga bakaduterura bakatwambutsa, abandi bakongera bakatwambutsa, dutanze amafaranga barabaheka bakagira bate ntaduheka ku bitugu bakadushyira hari, abandi bakadushyira hari, kuko ntabwo dushobora kuhambuka habahuzuye ibi byose aho zirengeje toni 40. Ubundi amateme nk'aya ngaya aba ucibwa na toni 30 niko ibyapa biba bivuga, ariko urumva imodoka zicanga zino modoka ziba zikora imicanga zipima toni 40 urumva. Rero dukeneye iteme rinini, iteme rikomeye ryubatse neza kugira ngo tubashe kujya dutambuka. Abayobozi tukabahamagara bakareba, ariko mu by'ukuri mu bigaragara ni uko duhora tubivuga ariko igikorwa cyo ntacyo.
ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'iki kibazo ndetse nimba ari n'igisubizo bashobora guha aba baturage ariko ku murongo wa telefone nibigeze batwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nibadusubiza ugiye ariko bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru saha honyine havuga ikiraro cyangiritse kuko mu murenge wa by'Imana ahazwe nk'Imanda hari ikindi kiraro nacyo cyangiritse ku buryo bukomeye ndetse n'igiherereye mu murenge wa Ntongwe abaturage ngo bagora bataka basaba ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bajya bumva ibyifuzo by'abaturage hakiri kare kuko ngibiraro nk'ibi cyangwa se amateme abafasha gukora ubuhahirane hagati y'uturere ndetse n'indi mirenge iyi ni BTN TV ngindi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Mwendo ndahazwi cyane nko muri Gafunzo ndi mu ntara ya Majyepfo Uwe nyirayi wanze stertuwe mkagari karimira umirinji waboneza wakareri karutsuru Afuka kubgo yu mgana yarari kuiga mngaka wakata tu Wamashura wanza alibugu ya tenje kujina chumba jira Ngukuja zuge njingo za maguru Ndetse na mavoku uziwae pararis Uburuwa ibgaje afatuka chumba jira Biga ze nyumano guhaguru kabila munanira ya tamuka akikulitaazi Aliko niturute mumavi Kukwa mumutuwa ni hazimu Nafashu kwende kutanjira kuiga gari diyeni Uwe nyirayi wanze stertuwe kumiza afuka kongo mubusho uzibge Yajira jeje kumuvuza ngomazi yajira mubitaru byo mu karere ka Karongi ngo bakamweza mu bitabo byo muri Seyashika ngo akabura ubushobozi bwo kumujyana cyo namugereje ku kibuye ngezeyo barambyaga umujyana muri Seyashika ubushobozi burabura nta cyuma bamunyujijemo bamusuzumishije ijisho nkuko nawe amusuzuma gutya uretse kubavuga ko yabuze ubushobozi bwo kumuvuza anavuga ko no kubona amafunguro iyo kumugaburira ngo aringora abahize uyu mwana tubanye mu buryo bungoye urangoye buranaduhije ari nk'icyo mwafasha mwafasha nkamujyana kwa muganga mutunze mu buryo bungoye nyine burangoye burananduhije ari nk'icyo mwafasha ku murongo wa telefone tuganira na munyamahoro Muizi Patrick umunyamabanga nshingwabikorwa w'umujyi wa Boneza yatubwiye ko ngo ni uyu mubyeyi ataragana ubuyobozi ngo mufashe kuvuza uyu mwana yakwihutira kubagana ubundi agafashwa kumuvuza ahubwo wamubwira akihutira kugera ku murenge rwose twamufasha abo ngabo turabafasha pe gusa nyine wenda ntabwo dufite ibitaro aho ngaho twebwe tubafasha kugera ku bitaro abaganga bakabona gufata icyemezo cy'uburwayi babona birenze ubwego rw'umurenge ubwo tugasaba ubufasha ku rwego rw'akarere nuko bimeze mu busabe bw'abaturage nkuru kabagira neza bafite umutima w'urukundo nabo bashaka abo bakamufasha kubona amafunguro yo kugaburira umurwayi ngo kuko kubona amafunguro yo kumugaburira ngo aringora abahisi Jacques Tuishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.